None se mwagiye mubyina, ahubwo nta n'uburimo bibaho nyine. None se ubura ubwo nturi kubyina, urimo urabyina, urimo urakora. Reka jye ariko sha, namwe muraje kunyereka ko muri ab'ikagomasi. Abanyakagomasi. Turakora tukiteza imbere. Mukore mutazinda. Reka muhe gahunda ya nyuma ya saa sita. Muhe gahunda ya nyuma ya saa sita. Sangira na Fande. Kiriya kantu kazakora gafungiye, ushyiremo gake ariko karinganiye. Ifumbire yanjye yaje yisubirane, mbanze serivisi niyo bamfite. Nanone ibigori akazuba yewe namaze kubona ko utazi. Rero kwihesha agaciro, ibi nabyo ni indi ntambwe. Ndagira ngo umenyeshe abahinzi bose ko guhera ubu igihugu cyahisemo ko imbuto zizajya zikorerwa iwacu, tubifashijwemo n'inzego zibishinzwe, RAB na GRI. Uyu munsi ndagira ngo bimenyekane n'ahandi hose, muzabibabwire ko iki ni igikorwa gikomeye igihugu cyahisemo. By'akarusho rero, Abanyakagomasi murumva ko mufite amahirwe adasanzwe n'iki gikorwa kuba cyabereye muri Kagomasi. N'ubundi mwari musanzwe muhinga, mwahingaga mugahinga neza mukeza. Ndibuka umwaka ushize n'umwaka ubanziriza ushize, mu kwezi kwa karindwi mwari mu makoperative afite umusaruro uhagije w'ibigori. Uruganda ruriya rwa IF rukora ibiryo by'abana n'ababyeyi rutangira, nzi ko batangiye baza gushaka umusaruro hano. Ubu rero uyu munsi, ubundi umuhinzi iyo atangiye guhinga areba isoko.